se nyamara wowe hogoza numubona guraga inyuka bituma murata nyamibwa y'igikundiro bituma murata nyamibwa y'igikundiro. Tuyobore gahunda zose uduhe umugisha umugisha ibintu byose biri bubere hano ari amafunguro turi bufate ari ibiganiro turi bugirane maze tuzasoza twongere dushime izina ryawe ibyo byose tubisabye ku Yesu Kristo Umwami wacu. Ya, natwe twa.
washize eh ushije ngo se tumubiga naho twari kumanga ndabyibuka cyane rwose eh bona muhika ariko ariko ufite abanyagikari eh ufite abanyagikari rwose cyane babigenza neza bamukeneye kwakira abashyitsi ariko nabo muri wacu nabo nabo eh ariko ngo babishoboye rwose eh ngo rero ntangiye kujya muri rya jisho ryiba mukuzi Inyango ni ayindi sema ngwe cyono henga nongere somenye ngire somenye kiramwita mu nyungu tumwe rwose inyango yawe ni imwe muri ngo rero icyo ngukundira nta kunyubishya inyango rwose oyo ya n'icyo turi ibintu ni byo maze rero ugende wicare ubwo neza mu byango wacu yego hamwe dukomeze imihigo uraza kutugira inama murakoze cyane munyemerere n'ibiganza byacu amasi n'impundu twakire ikiganiro bagiranye nawe ubikore rwose wongere uyikore neza burya rero Data yavuze ati mwakire kandi mwicare mukuvwe neza tugira abasore baterura intango n'isusumire ndabone namwe yahageze muzane iyo ntango maze twakire abashyitsi bacu hano rero mu gitaramo kandi turi kumwe n'abacuranzi benshi ubwo inanga n'imiduri biza kuburwa naga mumenye ko ari igitaramo nyine mwicare mugubwe neza banyakigega bacu muze mwakira abashyitsi Data yavuze kandi ntabwo asubiramo nigiye ubashije kubisubiramo ubundi dukomeze mu gitaramo cyacu kandi mwizihirwa mbanza kongera kumushima nkanamushimira ariko nibwira nabo mu muryango wanyu tudaherukana kubera ko yuko ubwo mu mwaka washize mwari muri mu birori by'imihigo nk'ibi ngibi hari abandi bavandimwe twari tuziranye bari bambwiye nabo ko bagiye mu muryango wanyu gukomeza ibirori bisa nk'ibyo ngibyo ariko ubusanzwe ndabona banaje nitwa Gahire Alphonse nkaba ndi intore yatoranyijwe mu muryango wacu kugira ngo nze tuganire ku mihigo yacu umuryango wanyu kandi yo mbese ni umuryango uri mpande za ntabaga se kugira ngo umuryango wacu agakabiro wibuke ni umuryango wo kwagenda imana sensitive ndawuzi jyewe nagira ngo naba ibintu by'umuryango wanjye ndasubiye ngo buri ngo nta nubwo baza aho twatutse twatutse ku gisagara hari iwacu ikibizi neza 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 hariya tukaba rero twaje hano iwanyu hano muri Rusatira kugira ngo hano rwose iwanyu Rusatira ikiruhura nkabona sezo imeze neza mwarakoze rero kwa mwaradutumiye mu birori byanyu byo munsi mwiza wo gusubira mu mihigo kugira ngo ibintu bigende neza naje rero ndi kumwe n'uyu muryango mugari ariko nk'uko ibirori byanyu twabimenye reka nze mpamagare cyono ndeba ni muvedi twazanye kwirirano cyono ni bandi rero birasanzwe ndabizi ubundi wigire ejuru ugeze hirwirirano yawe rwose ntabwo rwose twakuterana dusanzwe turi abamwanyi dusanzwe turi abamwanyi ibi birori warabitumenyesheje nk'uko umwaka washize ibirori byari byagenze neza turashima cyo nimwegereje uyu munsi mbonera ati mbonera ibi birori byanyu twarabimenye tugira tuti ibi birori byanyu rwose tugomba kubitwirira iyi ni intwererano y'ibirori byanyu buriya irasanzwe iteka tuzanya intwererano inyomoye ikwiye umuryango wacu nkagira ngo rero abana bari hano baza bakuriho urukomanga umve hano ariko ndavuga ati ibirori byanyu reka byitabire gusa n'ikindi numva mu birori byanyu nk'uko dusanzwe tugirana inama icyo ndibuze kumva nakugiraho inama cyangwa nakenera mu bujyanama cyono ndakwicira ijisho ndebe neza ikugezeho
urakimbwira icyo nzi cyo nuko wowe uko usanzwe utagira indi mibiri muzi ukuri kutavangiye nibyo rwose Abanyarwanda baravuga ngo imvura iguye ntigaruke bayita tubya kandi utanze inzoga imwe bayita itubya ubwo rero umuryango wanyu ndakeka utatanga itubya ahubwo mufite byinshi kandi uko mukomeza kuganira buriya rwose ntugire ngo umwanya ngo mufite tumva hari icyo ushaka kuvuga rwose hari icyo ushaka kuvuga kijyanye n'uyu munsi mukuru wawe kijyanye n'uyu munsi mukuru ubushize ubwo ntari mwabigendereye ariko ndavuga nti nimuze no kubona umwanya muze kunshyira ku rutonde muri ibi birori byanyu nshyire ku rutonde ndumva nanjye hari icyo naza gusaba ku mihigo yanyu murakoze cyane rwose inama yawe turayemera buriya uzata umwanya urawufite rwose wisanzure nta kibazo kandi nakubwiye ngo buriya ntabwo utanga itubya ahubwo mugire ntabwo zizaza zihise birurirwa buriya rwose ukomeze umwanya ni uwawe murakoze kuba mwunyemereye cyane umusaza twagira umukiza rwose yambwiye ati umwanya urawufite icyo ufite urakimpa nk'inama ntacyo icyo ufite ndakiguha twaje kumenya rero ko mu birori byanyu umuco wanyu mu rukundo mugira tumaranye igihe ubwo duheruka ahangaha igihe twazaga kureba irembo ryanyu mwadutumiye mu birori byanyu nk'ibi ngibi nagize gutya ndakunda ndanashima ariko ndavuga nti ningaruka nzababwira ngo nshyire kuri gahunda mbabwira kandi ku mutima none n'ibyishimwe kuba munyemereye nkaba nababwira gahunda uretse ibirori mwankanguriye nanjye narabigezemo gahunda nkavuga nti nzaza rwose ibirori byanyu bitarahuza dufatanye imihigo nari navuze nti ntabwo mu bana wabyaye no mu bana nabyaye ntabwo twaburamo dukomezanye urukundo nkaba rero naje mwiza wanjye cyo ntigire hino nk'uko mwabivuze urabona ko mfite mu ruhago nazanyemo n'ikindi kintu nkaba rero naje mu bana wabyaye naranashimye nkaba numva ariko wakwigirije nkabanza nkaguhereza ubuki ubuki se bwa buri twabazaniye di murambonera atari bwo ubuki bw'umutsima ntayo kugira ngo ubwenge neza kugira ngo byoroshye neza bisaba ubuhanga bw'umwenge urimo urabwenga oya ntabwo ndi mu mwenga buriya urenze ubuki gukura mu gihogero ntibiba nabyo byoroshye ubu buki rero twavuzanye kugira ngo tubukoreshe namwe mu rugo tumereho mwumve ingingo y'iwacu ariko ikitugenza ahanini tubasaba umukobwa wanyu rwose umuhungu wacu yaramukunze none uno munsi umuryango wacu uremeye ko nuko tuza kumusaba ariko ntabwo tumusaba gusa urabona ko twazanye n'icyo tugomba kuvugira ngo nta mugabo uvugira gusa ugiye kumvangira oya ntabwo mvanga turacyari mu mihigo kandi twahize ku yuko we niturarangiza gahunda yacu y'imihigo ntituremeza isizo y'ubutayu icyo tuzahinga nawe iyi nzoga ni iyo gusa
kubibona kare iyi niyo kuzo kuzo abona ka kuki kumutsifu kegewe n'ishamba rya nyungwe kegewe hari hari anezi wacu ikinirize muri gisagara urwanje ntabwo mbaze rwose n'isa wanje kandi naje gusanga ntacyo wanje niyo mpamvu nanjye nakoze ni kuki cyoje waretse se reka turangije ingingo yacu ndavuga gahunda y'umunsi uzaza kuzawuje gahunda ni iyi ngiyi ubwo wanjye ahubwo mbarizaho ni kumwe mbarizaho muri kumwe ubuki si bwiza kandi nta nubwo mbanze muri gahunda irimo ko mwanyemere se mukaba umwanya urumva wanyu wanyu umugeni koko ntabwo mbanze muri gahunda nyinshi umugeni yo badushima ubuki badushima ubuki twe gushima reka tukumve umutima urakunda umuntu wari wafite rwego nafite rwego se mwiza wanjye wari wikwiye aje nikwiye urabona naza nikwije amenya ba ubuki bwiza bwo ubu ngubu koko narabyiteguye mba nzi neza kuri uko abantu twazanye murabona ko ubutari bwa buki bwacu bwiziwe bumeze neza nakaze gukoma amashyi Thank you.
urabizi ko muri ruhande ntuhangayike mu kanya kumvikaniza ngari nabuha arahari rwose ntugire ikibazo gusa uriya muryango wagombye kumpa amashyi kubera tujya kare kandi data yaguhaye ijambo ariko sinzi nimba uko waje wari uhagaze kwarangiye nimba kutarangiye kuri mushaka gusaba kandi ngo amaboko masatasabiri nk'igisigati uko waje uhagaze kwarangiye cyangwa hari ubundi bushobozi ufite wabyumvise rwo cyo nahenga patrick akabogi ese ugira ngo sinahari ati mubanze mushyire impungu rwose mutuze kandi igitaramo hari itangazo rero mbonye rivuye muri Rwanda Revenue riragira riti abashyitsi bose baje bashyira impungu ibyo bifuza bari bubihabwe kandi batange amashyi kuko imisoro yose data rero najye murebye ndabona yashize impungu mukomeze muganire mukomeze muganire rwose cyo nohenga nongere ntegereje zigabanye twagira ubuki ndumva hari icyo ushaka kukubwira ndakungeza amata ndumva ushaka kuhaguruka rwose twongere tugurane mu byano ndumva ushaka kugushimira rwose ntabwo mutagize rwose mbonera di ndabishimye cyane kandi ndishimye nanjye yewe nawe mu muryango wanjye nabo ndabari bakabona baramwenyura hano rero ntabwo wanyemerera ibintu byiza ngo ure kugushima ntabwo rwose ntabwo nakugushimira iwacu ibyiza turabihorana nk'uko namwe mubihorana hano rero reka nze tubigenze dutya se kugira ngo ukibwe wacu ndagushimiye rwose kuko unyemereye kuba ndikubwire akari ku mutima wanjye rwose nkaba naguze kukanyemerera kubanyemereye ko ndigusabe ndagushimiye rwose wanyemereye ko ndigusabe icyo uribuze nanjye mukiriya urambwira kandi nta kibazo gihari njye nari ngize ubwoba ahubwo wari umwe ngo wasabye ariko iyo bari kugira ngo umuryango wari kumbyinuka avuga yuko nemeye ibyo ntari bushobore rwose iyi nzoga rwose ndabashimiye niyo kudushimira iki mbashimiye ko mwanyemereye ko ndigusabe mwanyemereye umuryango wacu twarabiteguye turanabitekereza ubwo umusore wacu Noheli Yohani Batista yakundaga umukobwa wanyu muhawe n'Imana Kristina umunsi nk'uyu nguyu natwe twarawuteguye ntabwo twaza gusaba gusa ngo tuze tuzanye amagambo masa hano urahabona ko hari n'imashini iyi mashini bayireba mundebere neza iyi mashini biriho n'isaha itari yo ku kuboko iyi ni cyose mashini yitwa cyozi mu gifaransa cyangwa yakorewe yitwa cyozi mu cyongereza ikitwa imashini mu kinyarwanda ikitwa cyozi cyogera inka n'abantu wanyu mukwa amasuka se ko ntumbiwe ntabwo dukwa amasuka mukwa cyose ntabwo dukwa cyose mukwa inka nzi neza ko muri abatunzi
iyi mashini izajya ibafasha mu guhinga ubwatsi uze kuyitsinda abayobozi ntabwo rero ari yo nyine ntabwo nazana isuka gusa iyo ubwatsi bumaze kwera hano ukabura kuyifunguba ubundi ugashyira inka mu rwuri iyi nayo ni imashini idufasha gusarura ubwatsi twahindishije yasuka ariko rero ndimo ndagira impungenge mbaza isuku mbaza n'imashini yanjye ubwatsi izahira icyo ntarese oya ntacyo utabona wari niko mbigenza se mubanza inka cyangwa mubanza isuka isuka nihinga ubwatsi ubwatsi bwamara kwera nzagutegereze byari kugira ngo nzamuhe impano oya ntabwo bizasaba iki urakoze turagushimiye noneho yicariye hasi umunsi uzazana impano tuzagushimira data buriya rwose ntabwo naguha isuka yo guhinga ubwatsi buzaribwa n'ihene ubwatsi bugomba kuribwa n'inka urumva nakubeshya se ntabwo naguha imashini isaga ubwatsi uragushyira ihene nubwo gushyira inka habanza iki habanza guhinga ubwatsi inka ikazaza nyuma iyi nka ikaza isanga ubwatsi bwiza icyo cyizere cyawe ushobora kuba urumva utavuye kundaza amasembe nyamara nibyo ntabwo kizaraza amasembe mbanza guhinga ubwatsi nkingira inka ntarebe nyamara nibyo ubwo watowe ukabwiko nyamara nibyo ugomba guhinga ubwatsi ukavuga ngo nyamara nibyo ahubwo bari kubanza kumva inka hanyuma noneho ubwatsi bikaza inka tuyihasanga none se inka yaza ikarya iki ikarya iki yarya umutumba kandi tugomba kororera mu rwuri rutoshye reka mubwire ntabwo turi iwacu turabona oya ntabwo muraba turahari rero ubwatsi neza ntabwo ngo yazikatiki yakurikira iwacu oya ariko igomba kurya ubwatsi bwiza butoshye iwacu ntabwo ubwatsi bwiza ngo habone iriya musabye ati tubona uvuge nabizi yuko utabona icyo uvuga genda usubire hariya maze abantu ku murongo abaza gukoshye nagukosha uramenya izo uri butegereje n'ibyo rusaba yuko bagukosha noneho bakoze tubaye ibisiga buriya yagize icyizere rwose mumfashe dushimira rwose kuko buriya hari ibyo yeretse data aravuga ati ibyiza biri imbere murakoze cyane data rero arvose akabari murebe uriya uteze urugore ubwoba wageze burumvikana hari uwagusabye umugeni ntiyamujyana ariko sinaripanye nagize ubwoba ko wagira ngo yicare ntabwo ariko naje gusanga nawe waratinyiye ikibaba wamusabye kugeramo kumumanisha kuko igihe yasabwa buriya sinabimenye ntibigeze ugumira noneho nari kumushorera mu mujyana se ngo dore ubakire ibyo wasabye nawe wambaye dore ibyo wasabye ndajya genda hari ndirengagije hari aho dusanzwe tuzana mu birori byayo rero nari mpari ndabyibuka turiya mu koga
icyo wakoze tumubeshye ariko icyo bibuka kubera ko leta y'ubumwe yacu y'abanyarwanda itashoboraga gutwara umukobwa cyangwa umuhungu utaruzuza imyaka y'ubukure baragendaga bakagusaba kugura kandi kugura ugatwara umukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure babyitaga ihohoterwa none rero icyo Alphonse arimo kubabwira ni uko igihe cy'imyaka y'ubukure cye kigeze numva rero mutamuveba cyangwa ngo mumureganye kuko icyo gihe twagenderaga kuri itegeko rya leta y'ubumwe noneho muramwegera tumubahe nawe mu mujyane se twebwe ntabwo ari uriya dukeneye twebwe ntabwo ari uriya dukeneye naje gusanga ushobora kuba waratanze ariko mugenzi wawe arabivuga koko twarabye gusaba koko ati dusaba umugenzi atarakura gusaba none babonaga atarakura uye niyo kugera ahubwo Alphonse ashobora kubibabwira ko nari masa ariko icyo gihe yari ataruzuza imyaka y'ubukure yari afite imyaka cumi n'irindwi uyu nguyu yari afite imyaka cumi n'ibiri urumva ntahuye niyo mpamvu rero uriya wari ufite imyaka cumi n'irindwi ntabwo yari ahuye n'imyaka cumi n'ibiri niyo mpamvu rero we yahise atwarwa n'abandi bari bagejeje igihe none rero uwujuje imyaka y'ubukure uhawe n'imana kirisiti kugira ngo tugende ku itegeko rya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda urakoresha nk'uko rwose wemewe kandi n'ikindi ntabwo tuba twari gusa ati tubabwe gusa ariko wowe ko tubibaza ariko batubwiraga yuko biganaga uteze urugori yagize amahirwe iyo myaka ine yonyine amashuri yararangiza agaruka mu rwanda data bacu bamusabiraga yigaga mu bugande bw'abana uyu munsi rero mbonye ubutumwa anyoherereje ambwira ngo twagiye kiruhura mu gitaramo gisaba umugeni ariko yambwiye ngo umuhungu ureba nabi uteze urugori yamusabiwe na se mucungire ubwo rero uteze urugori wihangane data wacu mukanyambwe ko ageze i Kanombe aragutwara rwose kwa Rufonzi ntibabuze kuhaha Kristina nk'uko umuryango batumye kubasaba umugeni barakoze ariko nzi neza ko yuko umugeni wawe umukobwa wanyu nubwo hari amazina yatubwiye atari muhawe n'imana gusa kugira ngo ubutaha mutazongera kugira ngo twagarutse gusaba undi bitiranwa ugenda hari b'impanga yiwe twaje tuje gusaba muhawe n'imana Kristina kugira ngo mu kanya tuze kujya mu bitabo by'irangamimerere tumeze neza nimba hari n'andi mazina yiwe muyatumenyeshe tutaza gusoka kuko mwabitwemereye neza muze kubanza mutubwiye murakoze reka mbikubwire yitwa Mutumi ntabwo ntushakurikije ndakeka kwa Alphonse iryo zina baryumva neza kuko inka barazifite nabo se numva kare bavuga yuko nabo ari abatunzi ahubwo rwo karame mwiza wanjye mwibarize mbaze nakubajije ngo waje wikwije uranyemereye ntiwikwije nikwije ku byo mfite ariko ne kuko usanga uri umuvandimwe niba utawifite twakutwerera ahubwo uvuga icyo ubura ni iki mbese icyo mbakundira wowe icyo ubura icyo ubura ni muhawe n'imana kirisiti ibindi ndabifite amashyi menshi
none se ko twamukwemereye gusanga umugeni byakunaniye uri umutunzi cyangwa umworozi aha data iwacu turi abatunzi iyo tuza kuba turi abozi ntitwari kugera mu batunzi nkamwe inka zanyu ni iza kijyambere inka zacu ni iza kinyarwanda kuza kwitiranya umukobwa wanyu kuko tuzi neza ko yuko abaturage babyara n'abana basa ariko bifite ubwoba yuko uza kuvuga ko muri abozi oya twirinze kuza kumwitiranya nazana inka wa mukobwa wo kwa Gaspari kuko mwebwe mwatubwiye ku mukobwa wanyu yitwa muhawe n'Imana Christine akaba yitwa umwiza mukobwa jana iryo natwe twari tuzi karyitwa ariko kugira ngo tutaza kuryitiranya nazanye inka niyo mpamvu twabanje kubibabaza neza abasaba b'umuryango wanjye twazanye kugira ngo bageze ibiganza maze bamushimire rwose murakoze cyane noneho rero mu by'ukuri gufatika ntabwo nagusaba umukobwa gusa ariko nzi neza ko yuko inka zarishije ubwatsi butoshye ariko ndagira ngo mbanze ndebe mu banyakigega twazanye mbanze ndebe mwanyemereye kandi n'inka mwazemeye ahubwo ni muntize abaveterineri bajyane n'abungeri banjye bajye kureba iriya nka murebe uko imeze kandi ntabwo naba ku inka oya ntabwo ari umukobwa wanyu witwa mukobwa uvuze ngo bajye kureba iriya nka niba ari nziza bajye kureba rwose ziriya nka uvuze nk'imwe ariko oya ijana ni byiza rwose data urumva barazifite se zose turazitwara cyangwa turi bujyanye iz'umukobwa bacakoyemutunze ntabwo dutunze gutyo ngo tubare tugeze ku ijana cyokora mwohereza umuveterineri wanyu ajyane n'abungeri bacu bagende rwose barebe inka zikwiye mukobwa jana bagiye kuzibara ntabwo bari kuba bagiye kuzibara kuko baraba bagiye kwemerera ko inka zihari kandi zimeze neza natwe ntabwo twabakwera inka zitari nziza zidakwiye mukobwa jana wanyu ibyo ni byo rwose mu kanya nubona akanya untize mu veterineri wawe n'abungeri baze kujyana hagati ariko ntabwo naje gusa kugifu gusa hano ndahafite databuja mu muco nyarwanda gahira amaze ndabona icyuya kitemba mu ruhara ariko turabizi mu gitaramo twajemo mu muryango wanyu ntabwo nigeze mbona hari uwikosha niyo mpamvu twicara kugira ngo twunganirane muratubwira niba mudukosha ariko aho mperukira ubwo duheruka gusaba uteze urugori umushumba wanyu n'uwacu bajyanye mu rwuri twarababwiye abashumba bajya mu rwuri bafashe barafora aho bagarukiye umushumba wanyu nizo mwafashe ziba impano zanyu murakoze umushumba wanyu ntabwo yatubwiye umubare kuko yatubwiye ko atemerewe kubara inka za shebuja iwacu rero nk'uko umwana bivuze ntabwo inka ntabwo tugiye kuvuga n'umubare wazo reka nguhe abavandimwe bakubwire uko ubushize urabizi ariko nagira ngo nabo bagusubiremo bakubwire izo dukora kandi yatubwiye kwisatira
nibwo butigeze uragera abantu bari batomeje uwo mukobwa wanyu rwose icyo gihe sinahageze kuko iyo nza kuhagera ntabwo nari kwirengagiza ntagakwiye kwirengagiza ibyo birori byayo urakoze cyane hanyuma se aba ari ubwa mbere bitabiriye ikirori nk'iki nsanzwe ndi umunywanyi wayo kandi ibirori by'imihigo nsanzwe musanzwe muntumira ntiyitabira ubutumire bwanyu ahubwo kuko uwo munsi njye ntari mpari ndumva ntanabazwa ibyahabereye kuko sinabibonye ko numva utashubije neza ni ukuvuga ngo ubusanzwe ibirori nk'ibi bigeze ubyitabira ibirori nk'ibi by'isaba sinabyitabiriye ahubwo mu muryango wacu n'ahandi n'ahandi mu muryango wanyu ibirori by'isaba nk'ibi sinigeze mbyitabira kuko ntimwabimenyesheje nsanzwe nitabira ibirori byanyu by'imihigo ndumva tutari kumvana neza ubundi rero twebwe iyo tujya gukosha umuntu hari iminani ibiri sinzi iyo uri mutukura hari umunani ugize ute ufunze n'ukinze muri iyo minani ibiri rero sinsobanukiwe uwo uri budukwere urakoze ubwo uradusobanurira numva iminani ibiri byaba bigiye kuba cumi na gatandatu navuze ngo muri iyo minani ibiri nayisobanuye navuze ufunze n'ukinze uradusobanurira uri budukwere muri iyo minani murahitamo wowe databuja rero nunze kurya umusangiza w'amagambo mu izina ry'umuryango kera byaraziraga gukosha ugakwa umunani ukinguye uyu munsi rero sogokuru ubwo duheruka mu kiganiro yatubwiye yuko niba ajya kutukosha kwa Mpayimana Christina tuzakwa umunani ukinze makarosi arakubajije akumbajije umunani ufunze n'ukinze noneho mugenzi wawe nawe arakubwira ngo umunani ukinze ngo niwo umutwe wanyu umaze kugwenda ariko bigenza ariko rero umunani ukinze ukwebwa abagore kandi abana bacu n'umukobwa n'umukobwa ntabwo ari umugore databuja impamvu dukwa umunani ukinze nanjye nari umushumba mu nka za data impamvu duhisemo kuba umunani ukinze mu muco nyarwanda tuzi yuko imbyeyi iyo iri mu kiraro cyayo yarabyaye yemerewe konka iyo yabyaye yongere turabaha umunani ukinze kugira ngo nizibyara zizajye zonka n'izazo aho kugira ngo zijye zonka na za nyamaswa zo hanze tuzi ku izina ry'inturo zo mu rubingo murakoze murakoze kumujyano uriya mushumba koko twajyaga turagirana ariko ndumva ari kunsebya ntabwo umunani ukinze bawukwa abakobwa bawukwa abagore n'amajigije kuko nazo ziba ari amajigije ahubwo iyo yisobanura avuga ati wenda izonka izo nyana zazo z'imitavu nizo wenda bajyaga kudutera ariko ubundi umunani ukinze ukobwa abagore b'amajigija kuko nazo ziba ari amajigija
ahubwo mwunganiye iwacu twebwe iyo dukosha abakobwa dukosha umunani uraza amaboko yishyize mu mahembe ubutaha bazaze babizi murakoze cyane buriya dati yababwiye ariko nta n'icyahinduyeho kuko umunani ufunze n'umunani ukinze byose ni kimwe ahubwo umunani ufunguye ni wo koko ugaragaza yuko uwo mukobwa yafunguwe ariko umunani ukinze bivuga yuko umukobwa akiri isugi kandi akuriye izo nka zifunze data rero numva twakomeza kandi reka dukomeze hari ikintu wongera gusaba birasa ni byiza kuko umwe yavuze mu cyongereza navuga mu kifaransa mu kinyarwanda rero icyo umuhuza w'amagambo asobanura arakoze cyane ahubwo icyo data kubaza ese zirahari rwose zirahari niyo mpamvu nigeze kubasaba ngo mwohereze umuveterineri wanyu n'abungeri banjye bagende babanze banasinye ntibanyaruka bagende batubwire ko zihari Data. Ndanyuzwe cyane niba unyuzwe rero mu bigaragaze burya twere n'amashyi menshi unyuzwe ukomeze ijambo wari watangiye kane murakoze cyane n'umuhuza w'amagambo nawe arakoze wa Celestine ntabwo twazanye inka gusa kugira ngo bibe ku mugenzo cyangwa umuhango gusa hano hafite nacyo ziyoge nka n'abantu iyi ngiyi muzayifashisha mu murimo wanyu wa buri munsi mwabonye ko hariho n'isaha kugira ngo muzajye abantu bazajya babyuka hakibona kugira ngo bajye guhinga ubwatsi bw'inka inka zacu rero zamenyereye kunywera mu kibumbiro urabona ko dufite n'ikibumbiro cyiza kigezweho muracyitegereza uko giteye iki kibumbiro ni icy'inka zacu zisanzwe zinyweramo ariko n'izanyu nzi ko abungeri bacu bajya bazishorana si cyo cyonyine kandi mfite n'igicuba igicuba cyiza rwose namwe nzi ko ibicuba nk'ibi ngibi mubifite ku buryo muzajya mujya kuvomera inka mbese mudahira inka neza mwari hasi mu iriba bagira amasyo mbese kongera bari kwerekana uko bavoma kuba amasyi menshi cyane murabona ko ntabwo twaje gusa uranyuzwe rero hari ikintu wongeraho icyo nongeraho ndacyongeraho rwose buriya nubwo bimeze kuriya hari ibinyamakuru byatangiye kwandika bati Gahira Alphonse yazanye impano azana isuka yo guhinga ubwatsi azana imashini yo kubusarura ndetse n'ibindi buriya si we wisabira ntabwo ari igihe wisabira ntabwo ari igihe Gahira Alphonse wisabira ntabwo nari ngiye kukubaza
kuri twa tugiye gushingira iki gisaza n'ubushingira kose ntabwo ari giye bisabira ndasabira umuhungu wanjye intore nziza iherutse kukubwiga iburayi ni Noheli Yohani Batista kandi nzi neza ko nawe yashimye abakobwa bawe avuye kwiga iburayi rwose nta kibazo gihari yabaye mu gitaramo ni umutaramyi hasi agira icyivugo azi kwivuga neza muze hano rwose mutambuka mugira hano ahubwo ntumiwe ni isibo y'abasore ko batisite karame karame umwana wanjye ashaka kumutegerera abasore bawe bose ubu urasubira amaboko urabona ko abasore banjye ari isibo ariko ntabwo ari bose nsabira ndasabira umwe muri aba ngaba abandi bari gukora aba ngaba ni urungano rwe kandi ntabwo yagira igitekerezo nk'icyo ngicyo ngo yizane wenyine ntibaze kuramuka nibyo rwose nibyo rwose witwa nde ikivugo cyawe se iyi nka yanjye ni mararombe kama amata menshi gasigira abashumba iwe barakoze cyane ibintu rwose umubyeyi mpaho wari uri burahuma burakome kuri buri n'umukizi rwose witwa nde nicyo kivugo cyawe barakoze cyane bose numvise bakubwira izina rimwe witwa nde rafite bidafite ikivugo cyawe mushoka mbere kumuta mwakiriye mushoka mbere mushoka mbere rwose ntasubira inyuma nagije amashyigisi witwa Jean Baptiste ikivugo cyawe nataruka hari byinshi byose byuzuye ubuzima batumva mwarangije mwarangije witwa nde ikivuga inkuru itinda akanwa nk'imyenge y'abarashi inkuru itinda akanwa nk'imyenge y'abarashi rero bagushimisha mwarakoze cyane data rero rwose ndabona ari abasore beza cyane muri abasore bavuze iyo cyane abasore bavuze umugore wa sekuru witwa nde data nyisekakira agatarama mu basaza mu bakecuru umutaramyi udataramana n'ab'ikigihe ugataramana n'abakuru n'abakecuru bose tugatarama rwose mu gake barakoze cyane ndabona rero numvise bose ari ba batiste numvise bose ari ba batiste ngaho ngira ngo n'umuryango wayo uranyuzwe nagira ngo mwakire izi ntore zirimo umuryango wayo ikindi kibazo ni ikigira ndakikubwira ariko umuhungu wanjye yicaye akajisho arambwira atari ko se ko numva hari ahantu ndibwa ati ngiye anyeretse ahantu mu rubavu rw'ati ndimo ndaribwa ndumva hari ibicuro bicura ahantu naze numve ubona kanze kumva ntayo naze numve ndumva ndibwaribwa ndumva mfite ibicuro ageze ngo kuri batiste ntakagende wenyine batiste urarwahira rwose urarwahira ati yaho karame rwanda ni mubyo rwanda uvuze umwana uzamuzana umwana yakize ntibyo kumufuza nibyo rwose umwana ararwaye ararwaye ndabizi kandi yambwiye ko ikinini ubu gifite ari muhawe n'imana kirisitini namubona nakubwira ati noroye nibyo ushaka urahita ukina
Maze nawe amuha impano yamuteguriye. Mwene wose
gukora kwezi cyane maze muherezi Noheli aragira ati data akira iyi ngofero izajya igukingira akazuba igihe uri muza kureba abana bawe ntuzicwe n'izuba mubambira amashyi rwose mu kwibyara kumwerekera ibyiza ababyeyi ati kandi ndagukunda data sibyo gusa akira ahubwo na kano zanjye uzajya rwose witwaje ntuzatsikire amashyi menshi afite bamuhe igisenge cy'ababyeyi Imana bamuteguriye nakire rwose mukimushyikirize Barakoze cyane amashyi menshi kiriza abageni ariko ngo mutabyumva barakoze cyane barakoze cyane komeza rwose utambuke ufite impano ucumbise uburyo bwete kandi rwose hita ubegera bagushyikiriza impano maze rero Christine ntabwo yakora mu ruhanga rwa sebukwe nagira ngo mfashe Noheli amufashe amushyire iriya nkingazuba rwose atakira umubyeyi barakoze cyane barakoze cyane noneho Christine rero muhereze ako kabano wamuteguriye ko nta kibazo rwose atakira ntugatsikire kandi turamukunda cyane ndakeka baba babisoje mfite kandi babisoje rwose barakoze cyane ari kandi ba nyirasenge ba Noheli nabo bakongerejwe mureba hano rwose umwe ku rundi ruhande maze muzishyiremo hagati impano ba Christine bazane maze dukongere wegere hano nshaka bagikuri intebe n'abagabo ku ruhande gutyo mama mwiza rero ababyeyi barashaka gushimira ubu ntibabona uko babivuga kuko wamubereye byose mu buzima araguha ikamba ririho warakoze mubyeyi warakoze ibyo ngeze uyu munsi wa none ni mwebwe mbikesha kandi
ibikomwa byose kirikambaye mukwiye uru mubyeyi w'igitangaza uru mubyeyi w'umutima mwiza sisibyo gusa kandi akira n'urugori banza abantu bose badafite umujinya bakome mu mashyi dushimira ibyo nyine nashakaga murakoze cyane barakoze mubyeyi mwiza haguruka wongere umusuhuze muhane imisaya yo uramutanze nyine nuko warakoze kurera neza ariko ubonye n'ubukwe mwiza n'umutima mwiza imana izabakomeze kandi bubakire maze barambane imyaka 1000 n'ibihumbagiza babyare nk'ubwo na kombe yego barakoze cyane barakoze reka rero munyemerere bagendi bacu mwongere mufate ikiganza rwose mufate ikiganza cy'ibumoso njyewe ntabwo ikintu njyanjira baranzi mukomeze muze mbiyakirije byinshi urakoze cyane nawe komeza rwose uzamuye injyana ubundi dufite n'abatahira dufite abatahira beza bajya bavuga mubyeyi mpamo ntimahamure ururimi rwawe rwabituze urugero rwawe nzarutora n'umuco mwiza njya kwigana maze umure muri uru ruhanga usubire mu mubiri ujye kuragira ya mashyo yawe atagi
kwakira inguzanyo itura mu rugo rwacu maze nawe kumwongeresha amenyo arakoze cyane amashyi menshi abari bucikanwe ntibajye bavuga ngo sinabandi ngaho nawe Christine ni wowe yahawe n'Imana erega buriya rwose mukaba agomba kurya agomba no gukora barakoze cyane barakoze cyane maze gusubiza turabura twanyu dukunda yaba ubonye umenya rwose wongeresha wongere rwose umukobwa nk'uwo ujye umuhata matamata mateme ituze ubundi nzakubwira uzabwira abantu ntengaho nawe kubegere urakoze nanjye reka nduhuke dore tuba dufite amagambo menshi cyane fashe nabonye abasare bagaragaza ko hari ibimenyetso birimo biba mu nyanja kugira ngo hataza kugira ibiba nta mugabo uvugira ugira ijambo bivuga gusa nk'uko naje nkaguha ikiramukanyo cyanjye kigaragaza ko nishimiye ibirori byanyu ntabwo najya no kugenda ubuki bwacu kugira ngo mudufashe kwambuka uriya mugezi kuko ndabona amasaha ahuje imyambi ndumva nabasaba gusezera kugira ngo mbashe kwambuka uriya mugezi ndabona abasare bakomeza bahikira ijisho niba mubona ibirori byanyu bikomeje ariko ndumva nabasha gusoza ubutumwa ku bandi igitaramo gikomeze ariko mumfashe nanjye nshyire ubutumwa bwiza umuryango wanjye
muzabakira umugisha ariko aho babakira nabi muzakunguta umukungugu w'inkweto zanyu mu rugo rwanyu. Twagira ngo rero nimba koko twabakiriye kandi mukaba mwishimye, ubundi mudusabire umugisha, maze kandi niba twabakiriye nabi mugire gutya inkweto zanyu ariko twebwe tububibe. Arakoze cyane umuhuza w'amagambo. Ntabwo mu by'ukuri mu muryango wacu mwatwakiriye nabi, ariko koko nta n'usezeye wicaye. Wanyeretse urukundo rurambuye, nukuri
naranyuzwe pe Yesu rukomeze rugwizimuwe icyo rubereheyeho naruhariye igicumbi mu mutima ugukunda nta kizaruhungabanya uri mwiza uri igitego Ariko izere ko turi kumwe kandi tuzahorana
ijambo rya sala mwabona imana kuri sitade bagiye kugira nabi imbere y'imana turabasabira imana yabihakuye byose mu bihe bikira mariya basabire yesu azabagenda imbere kandi azagire ubuzima bwiza mbere yo kumva ibindi tujye gusa biteguye nkakunze gusaba abazibya byacu ejo kumva ijambo ry'imana mu gihe cy'igitambo cy'ukarisiya dufite umutima usukuye Vai chorar, meu Senhor, vai ter de viajar.
Iyo ni ibanje n'abatagatifu
Thank you.
Thank you.
Francisco,
umwe Gisa Edouard Philippe n'abatorewe umurimo wa Leta ari bose yagasani buke kandi abo wahaye kuvuka bundi bushya ku munsi mukuru wa Pasika mu mazi y'abatisimu no mu mutagatifu bakaronga ubugingo bushya muri Kristo yagasani buke kandi abageni Jean Baptiste Ruderi Christine Mpamimana bamaze guhabwa isakaramentu yo gushyingirwa ni wowe wabafashije kugera kuri uyu munsi w'ubukwe bwabo ubahe no gusangira abantu uko babyifuza kandi neza yawe yo kuramba umunezero no mu mahoro wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzasuka hamwe n'abandi bose bakoze bafitiye impuhwe maze ubakirire mu rumuri rudutukaho turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobora kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya ugiye mugire w'Imana Yozefu Mutagatifu w'Abadahinduka intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunzwe byagiye bisimburana mu bukamwe na bo tuzagusingize tukurata ubwa Yesu Kristu umwana wawe ndawe Imana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristu ukabihabwa hamwe nawe ukabireba muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburanye tutinze kuvuga tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose ishara yawe ibe yose nk'uko rikorwa mu ijuru ifunguro ritunga imbere none tubare ibicumuro byacu nk'uko natwe turabaducumuyeho ntidutere no gutwoshya ahubwo dukize icyaha nyagasani imana yacu ibiro ry'agatangaza gatagatifu n'umubano w'abashakanye ugira ngo ujye mwiza kandi vuba kurusha kiliziya ye nyagasani imana yacu wahuje umugabo n'umugore kandi ukubakira igishingo n'uwo mugisha tugeze abantu muri gihe gito cya kimomo kandi muha abantu n'icyorezo cy'umunsi umwe reba n'impuhwe y'umugeni Christina wagize isezerano ryo gushingirwa aragusaba gukomeza n'umugisha wawe uramuhe kurangwa n'amahoro n'urukundo azahora akurikiza urugero rw'abagore b'intungane baratanga kwita ku bitagatifu reba n'impuhwe y'umugabo we Noeli umwe guhora yizera umugore we yamuboneyemo inshuti barashatse agiye gupfa no gukira amuhe icyubahiro kimukwiye kandi yamumuregeye cyose ngo kurushaho gukunda kiliziya ye Thank you.
Amen.
Yeah.
Yeah.
afatanyije na patrouille
bakwikirije bagasuhuza imiryango yombi bagira umukino ndarora ndabona ndeba ndabona ndeba rwose umugenero mwaduhekeye nguyu ngira ngo wabaza mugenzi we yuko akabwira abantu ati ngo nashakaga ise twagira umukino kuko byibutse iwawe hari abakobwa basa ahubwo nzi neza ko utagira indimi ebyiri ese ubu ni wera nzi ko utagira indimi ebyiri ariko reka mbaze noheli yuhaye batatu noheli wowe undebera ukananyumvira wamusunga wakize ndebera umbwire nyongera rwose ukabona ko ari ingati uri umugabo cyane nawe turi imfura turi imfura rwose ndakwereka ntabwo ibiganiro byacu byapfuye ntabwo byapfuye gusa umuryango wose aranyemereye ubu ni imiryango yose urareba aranyemereye arambwira ati aha ni imwe ikibazo agiriye utungu ubuti n'ikimenyimenye reka nkwereke urabona ko ari agatwenge urabona ko wamususukira asusubira uko uti kuri ntarwaye urabona ko ntarwaye umugabo uhari none rero hamwe n'umuryango wanjye ndahimana celestine turagushimira umuntu w'umugabo kandi ibyo mwaduhaye ntabwo tugaye ikimenyimenye muratuzagaruka erega burya ubupfura buza kare ubupfura buza kare buza kare ubupfura twabonyemo natwe tubaho kandi abakiranye bakaryoherwa barongera noheranye ikijisho ati uretse ahubwo ndaza kuguha amakuru afatika nuko none rero wowe nshaka mu gihugu neza ntacyo wakorana umurimo ndasaba noheri nawe guca bugufi ubundi nta kibazo uri buze kugira ikibazo mu muryango wacu atubwire natwe turahari amajyepfo ni igicumbi cy'umuco hari ahantu mba njya mvuga ati ndo muri nyaruguru bakavuga turakabaho tubona umutara nuko rero bageni bacu mwicare mugubwe neza turi mu isano nagira ngo mbabwire ngo abazanye impano mwumvire rwose mumanuke na bariya basangwa n'abashyitsi mwese ubundi mumvire muze gake gakeya rwose hari indirimbo bita mwoza wanjye wanditse benshi ugahora bwitama nuko nyine niyo yose yabihagaritse
maze dukundire rwa Fiedomia Garsonomia Ndirima Bacea Hida Rusa cyatuma mvuga ngo
yako hamwe n'umwami wacu Yesu Kristo zakurukosho ibyo rwanda rurangwa amahoro zakurukosho urugo rwacu rurangwa amahoro imigisha muduhaye imigisha Imana iduhaye ntabwo tuzigera tuyipfusha ubusa iri ni na rimwe twifuza gusenga ndabashimiye Imana ibakoresha Turabwira ngo noneho bakoze ibirenze utyo nukuri rero ariko barambwiye bati ibyo bintu byiza bakoreye nimwo byiharire ubuze murabitoya muretse ndacyagufite disi twagiruki rero urabona ubuze urashaka kunsiga hagiye nyine oya sima gusiga turagumana rero oya nagira ngo kandi nzi yuko ukunda gusuhuza ubutumwa uragira ngo se nzabenga wawe ni ngo wawe uzobatuma oya rero kandi uwo batuma abantu ni ubwo rero ibyiza rero mudukore cyangwa mwadukore uyu munsi ntabwo ari ibyo kwihanganirwa uragira ngo rero ukoreshe uko ushoboye ahubwo ujye kunyereka aho wubakiye abana hanyuma ushakire udukore twanyu uherekeze njyane inkuru nziza isakare mu muryango wanyu twagiye ubucyuzi ku mutima undi ntagukoreye si ibyo kwihangana ibikorera ibintu wankoreye byiza ariko byiza navuze mu mutima barakubwiye wari ugize ngo ni bibi ibintu byiza ahantu umuntu urabona atari heza ra twagiye umukiza tujye kumwereka ko numva nashaka kugira ngo dukomeze tube twibiriye ahantu twagiye umukiza hanyuma nicarane ko uyu butumwa neza wazakubuza kugira ngo se icyo mutegerejeho ufite n'ibyakuza kumbwira no kubwira umuryango na sisiyo ese buriya nibyo ra bantu turi kumwe nibyo barambwiye bati nyamara nibyo umugabo n'usohoza ubutumwa bw'abantu yego rwajya kuki ntacyo nakwima ndabizi ntacyo nakwima ariko ngaze ndebe amasaha nimbona agiye guhuza imyambi ndagusindikiza kugeze mu rugo rw'abana bacu kugira ngo n'abavandimwe mwazanye imvura itazagwa bakabura aho bugama kandi bageze ku rugo bari iruhande rw'urugo hatazagira uw'umusoro ugonga kandi hafi aho ngaho hari ibiragomba gusoreramo hatazagira ubura hasaba serivisi ijyanye nuko yagera ku karere kacu ka Huye na Kiruhura akahabura kandi ari hafi aha ari hafi inganze rero mbanze nanjye nshire impumpu ndaje rwose gusindikiza urakoze cyane ntacyo nakwiye mushimirire mugabo mwabana Thank you.